Najyaga ko yagiye ngayishyura motari, nahageze. Okay, ngaho mbariza uwo mumotari nimba agura memory card ya gigabyte 4. Allo? Allo? Yego, igisi we. Eh, burya urananyibuka. Are, ninde wakubwiye se yuko jyewe Gakwege nakibagirwa igisi wanjye n'ibintu aba yarankoreye? Umva Gakwe, ngomba kukubana isereri mu mutwe, ukajya unekereza buri kanya. Eh, reka nzi nzajya kuri uriya mudije wa hariya hirya, njye kwiforomatisha sha, ndebe ko maze utazamvamo. Kugira ngo se ushyiremo ka gasheri kawe gashya? Uvuze ngo iki? Ngagasheri? Ubwo shahu naza nkaguhonyora wakiye gisi we. Umva, wabonye uwo unsimbuza koko? Ubura nawe uricara ukadimarara ngo ufite sheri. Cyane, simufite se? Ubu se wari uzi ko ajya aza kunsura tukakuganiraho? Yego, ndabizi, mu busanzwe akunda gusura ingagi. Allo? Allo? Yes, mama. Ariko Gakwe, ubu uri mubi? Eh, mama, nari ndi kuri YouTube, sinzi ukuntu mbonye YouTube bita Gakwege Comedy, maze njyaho, umva ndasetse ndashwanyuka, izina ry'Imana, mbega sha ibintu biba biriho. Eh, nibwo ukiyimenya se? Umva, ngiye morayo kuko hamara stress pe. Eh, mama, noneho uzi ko nayeretse crush wanjye Kayonga, umva akajyaho akareba utuntu turiho, akagaruka akahita ambwira ngo noneho ngarankunze, ngo twakundana. Ntiwumva se? Noneho wabaye umuntu w'umugabo pe. Oya rwose mama, erega ntukagire ikibazo, buriya ufite icyana cy'ibogari giseka ku matama hakaza udufosente, umva izindi bogari zimfatiriraho icyitegererezo. Koko se? Cyane rwose mama, erega buriya niyo nakora agakosa gatoya wahita unambabarira kubera yuko buriya ndi ibogari. Ngo iki? None se mama, ubu wowe wahanira umuntu ikosa atakoze? Ese namuhanira iki kandi wumva nta kosa yakoze? Yego rata, cyangwa ku ishuri bo ni abagome, ibaze yuko bakuntumye ngo ni uko ngo ntakoze ngo homework da. Eh, umva, buretse gato mbanze mbwire Claude atarataha ncira inkoni mwibereshe. Allo? Hagati ya Mutoni na Keza nkunde nde? Gakwe, nawe ngira inama pe. Umva nkubwire. Yego, ndakumva. Mutoni aragukunda. Arankunda pe. Keza afite nyashi. Umva, cyane pe. Bakunde bombi rero. Allo? Allo? Ni Pasita Gakwege? Cyane, niwe rwose. Pasiteri, rwose ndagira ngo unsengere nihane kuko narasambanye. Ariko sha, ubundi bo mubaha gute ko twe mwatwimye? Allo? Allo? Gakwe, iminsi myinshi. Yagize ite se? Ariko Gakwe. Aha, Gakwege, ibiki se? Ariko Kevi, wumvishe n'abaye uwa karindwi none ngo urampamagaye aha. Oya pe, none se sinari nsanzwe nkuvugisha? Umva ye, ariko mana yanjye, utabeshye koko wamvugishaga? Ariko Gakwe, iyo twahuraga sinagusuhuzaga koko? Ngaho nyumvira we sha, n'inyoni iyo duhuye zirandeba zikansuhuza. Gakwe, ubwo ushatse kuvuga ko ndi inyoni? Ariko Gakwege, nagorwa ni ukuri, ubwo si hagati yanjye nawe ninde ubyiyise? None se si wowe uvuze ngo uhura n'inyoni zikagusuhuza? Cyane, zirabikora zinaseka ahubwo. Umva, ubwo se sinjye ushatse kuvuga? Haha, erega buriya ngo uwikeka amabinga niwe uba uyafite. Ariko ubundi Gakwe, nagukoze iki? Ntacyo, kubera Uvuze ko mfite n'amabinga koko? Ngaho, ariko uwo ni umugani, ntawe uzi se? Genda uranutse. Ariko si njye waciye uwo mugani. Uwawuciye se yaraje arakubwira ngo uzawuncire, urumva ra? Ariko njye ndaguciriye ra. Banza Gakwe, ibyo tubireke, ahubwo nyibwirira ukuntu wabaye wa karindwi. Kandi koko nibyo byatumye umpamagara. Ariko Gakwe, nibyo byanangaje cyane pe. Haha, komeza utangare rero. Ariko Gakwe, uvugishije ukuri, ni irihe banga wakoresheje kugira ngo ube uwa karindwi kandi warahoraga uba uwa nyuma muri classe? Eh, nta byatari nakoze, nahinduye ishuri njya kwiga mu ishuri ryigamo abanyeshuri barindwi. Gakwege urwenya, icyo Kinyarwanda cya kera. Gusa ubu cya cyana cyabyutse ko nasize kikiryamira? Nyihamagare numve. Tuje ubusazi nibwo buryohe bw'ibigereranyo, abakuru n'abato banyurwa, Gakwege gikomeza kuwusetsa iseke n'isarare. Allo? Allo? Wabyutse ko nasize ukiryamye? Mama, nibwo nkibyuka. Uranyumvira ariko? Iki se kandi? Ubu ngubu ubona kuryamira bizakumarira iki? Ariko mama, uzi ko abantu baryamira buriya aribo bagira ubwenge? None se ubwo bwenge bagira nawe urabufite? Cyane, ahubwo ndabarusha. Harya wabaye uwa kangahe? Uwa 10. Mu bana bangahe? 9. Umva kandi, wabaye uwa 10 gute kandi muri abana 9? Nyine ni njye wa 10. None se ubwo bwenge burihe numva warabaye uwa nyuma? Mama, ese ugira ngo Korode wabaye uwa 10, ubundi ugira ngo yandushije iki, ko ari uko mwarimu yamwibiye muri siporo agahaguruka mbere yacu? Umvaga kwe, ibyo tubireke. Ubundi wavomye? Mama, ntago ndajyayo. Ubwo urajyayo ryari? Urabona butakeye. Ariko nukuri umpamagaye nari ngiye kujyayo. Kandi gakwe, nzajya nkukubita. Oya se kandi mama, erega narakuze. Wakuranye iki? Ubwanwa n'uburebure. Nta kindi pe. Mama, ugira ngo ubwanwa nibuzana umugabo bugasiba undi? Nawe wabonye icyo urata. Cyane. Nuko yejya kuvoma rero. Mama, ndajyayo mu kanya. Ariko gakwe, ninkukubita ubwo ni gute uzakontorora umujinya wawe? Nzakoropa inzu yose njyenyine. Ubwo se ni gute ibyo bizamara umujinya wawe? Nzaba ndi gukoropesha imyenda yawe. Alo. Ariko gakwe, wabaye umukoresha ryari? Byagenze gute se mabuja? Umva, ndakwirukanye. Umva, nanjye ndiyirukanye. Ubwo urigira ibiki? Rwose mabuja, bitewe n'amakuru meza amaze kumenya, ubu ndiyirukanye. Wowe nta nubwo naguha n'amahirwe yo kunyirukana. Kuba inzozi zanjye zaradindiye zikageza aya masaha zitaraba impamo, umva, ni njyewe wabyiteye, kandi zino saha ubu ngubu ndimo kubyicuza, izina ry'Imana. Ni wowe wabiteye gute se kandi? Nuko ntari naramenye kampani bita Sony Education. Sony Education? Ayi, ubu ngubu Sony Education nigiye gutuma nogoga ibirere, nkagendera hejuru y'ibicu, nkajya kwiga i Burayi, rwose nkiturira mu nzozi zanjye. Gakwe, ubundi wowe nicyo nkukundira, buretse kwihuta rero, banza umpe amakuru neza. Oya rwose humura, ndabikubwira. Ni ukuvuga ngo Sony Education ni kampani yaje gukorera mu Rwanda, ifasha abantu kubabonera scholarship mu bihugu birenga 30, kandi bikora vuba rwose. Ayiwe, ariko Imana ihora ihoze koko! Mbega amahirwe Sony Education iri guha abantu! Ariko se gakwe, ko njyewe ibintu byo kwiga nabaye mbihagaritse nyine, nabishaka kandi nkaba nshaka kujya hanze? Oya rwose, nawe wigira ikibazo. Erega Sony Education ni umubyeyi, namwe iba yarabatekerejeho. Ni ukuvuga ngo Sony Education gushakira akazi mu gihugu cyose ushaka, ukagenda uhita unatangira, nta n'ikindi kintu usabwe rwose. Kandi ikindi, ku bantu bakeneye amatike y'indege, bakeneye kubukinga, umva, Sony Education ibikora nko guhumbya, izina ry'Imana. Sha gakwe, wabaho wakitwa wowe umbwiye ibintu bizima. Usibye n'akazi, n'umukobwa wanjye nzamuguha. Izina ry'Imana! Nawe wicikanwa n'aya mahirwe. Ngwino Sony Education igutuze mu nzozi zawe, wiberemo rwose, ujye kwiga i Burayi, ukora i Burayi, nawe wibere umudiyasipora. Ku bundi busobanuro mwaduhamagara kuri izi nimero muri kureba kuri sikirini zanyu, cyangwa mukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu. Ni Sony. Alo? Alo. Gakwe, amakuru se? Sha, uyu munsi ntabwo nayakurikiranye pe. Gakwe, urasetsa. None se sibyo? Aha, nibyo cyane pe. Oya, nibyo pe. Ariko Kevin, ntabwo duherukana pe. Shaho se ko wagiye ugatuza? Yewe, wowe se wowe waravuze. Yego, nanjye naratuje, ariko si cyane nkamwe gakwe. Sha, erega natwe ni akazi kabitera. Aha, akazi kabaca ku bantu koko. Erega akazi ni aka number one. Cyakora nibyo da. Ariko gakwe, Ye. uzi ko nibagiwe kukubwira agakuru? Akahe se kandi Kevi? Gakwe, uzi ko ka gakobwa ko kwa Korode kabyariye mu rugo? None se wagira ngo kabyarire ku gasozi?